tutti i bakorwa bene data muhamuteraniye hirya hino ndogira kubifuriza isabato nziza imana y'ubuntu igumye kuba hafi kandi bakomeze ubwo rero bene data nkuko dusanzwe dufite gahunda yo kufata umwanya tukarushaho gusobanukirwa n'ibyera imana iduha tukagira urushaho gusobanukirwa n'inzira turimo iyo cyatumye dufata uruhererekane rw'ibyigwa byo kugira ngo dusuzume aho turi n'aho tugana ndagira ngo rero aka kanya tongere tukomeze ku cyigwa twari twagereranyirijeho ikigwa cya gatandatu ubwo turakomeza ku cyigwa cya karindwi kuri icyo cyigwa cya gatandatu twari twarabonye aho tugenda uko tugenda kugera turi kugenda tugana ubwo ndagira ngo twamaze kubona neza yuko ibyari byarahanuwe byarasohoye ni ukuvuga ngo ubwo twari twarabwiye ko igihe cya nyuma itorero rizaba akazuyazi twabonye uko byagenze kugira ngo rigere ku gihe cy'akazuyazi mbere yuko rero dukomeza kugira ngo turebe neza turusheho kuzirikana ibyo tubwirwa bidufasha gusobanukirwa n'aho turi kujya no kugira ngo dusuzume intambwe zacu ndangira kubasaba kugira ngo dufate akanya tujye mu maboko y'Imana kugira ngo abamarayika batube hafi kandi bagumye kudukomeza bagumye kutwigisha badusobanurire neza n'aho tugeze bityo ntidushobore kwisuzuma no gutakamba dusaba imbabazi no ko gusaba imbaraga zarushaho kudukomeza mu nzira nyayo Data wera Mwami Mana yacu uhimbazwe uhabwe icyubahiro turagushima Data kubw'aka kanya kubw'uburinzi bukomeye ugumya kubana natwe turagushima ku buryo ugumya kutumurikira Data inzira tugomba kunyuramo ndetse ukaduha umucyo w'ijambo ryawe umwuka wera akatumurikira nabwo kugira ngo dushobore kwimenya uko turi kugira ngo dushobore kwihana tubabazwe n'icyerekezo kidakwiriye turimo maze duhindukire koko tugende mu mucyo tuyoboramo ndakwinginga Data uko duteranira hirya hino uko dufata umwanya wo kuza gukurikira ibyo tubwira ibyigwa Data uduha ndakwinginga ngo ari wowe urushaho kubitwumvisha kandi ndasabira bose turi kumwe aka kanya n'abandi bazaza mu biri imbere bakafata umwanya kugira aho bari mu bari barimo Data ujye ubayoboza ugumye kubegera kandi ugumye kubaha inyonzara n'inyota zo kubasobanukirwa n'ibyawe ndakwinginga ngo uzatube hafi kandi ugumye kudukomeza utwigishe mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo Data tugushimira kandi tugusaba kugira ngo ukomeze kudukomeza mu izina ry'Umwami wacu Yesu turagushima Data Amen. Nk'uko rero twari turi kubivuga na mu buryo twifurizanya umunsi w'imigisha Imana iduha kugira ngo turuce n'iki kigwa munyemerere mbanze mbasuhuze namwe muri kunkurikira kuri Facebook ndabasaba kugira ngo nyine kakanye koko tugumye gusaba Imana aho turi abamarayika bagumye kutuba hafi no kuvuga ngo ntidusahurwe tubwirwa ahubwo biduhe ibyo kudufasha maze rero nk'uko akenshi bikunze kugenda iyo kigwa turi kureba navuga ko kigeze ahantu gikomeye atari ukuvuga ngo ni amagambo ajya azaba atarumvikana no mu mvugo yacu ya kimuntu ahubwo gikomereye ni uko tugeze hahantu kuri bamwe bibakoraho maze kuko cyo ari igihe cyo kugira ngo umuntu ace umugozi
satani none akagira ikintu azana muri we gituma adashobora kurekura aho ni ahandi bamwe ngo amagambo ababwirwa arushaho kubazibiranya maze uburakari bukaba bwinshi ibyo impamvu bibaho bene data ndagira ngo rwose ntabwo mbibabwira ari uko ari ibintu bya byo tubabwiye mu mvugo yanjye sinzi uburyo nabifata ariko ni uburyo nta muntu yagombye kuvuga ko ari uburyo bwo gucyaha njye ndababwira kugira nk'umuburo kuko satani icyo kintu agihagurukira kandi akagikomeza kikaba ingorane kuri bamwe muzasoma mu gitabo bafite umuntu aba arikomeye ku gice cya 38 batubwira ko ngo mu bihe byose byagiye biranga amateka y'itorero imana yagiye ihagurutsa abagaragu bayo ngo kugira ngo bacyahe ibibi biri kuba mu itorero ndetse ibibakuri ku isi biri kuba mu itorero ngo ariko abantu ntabwo baba bishimira ibintu byose bishobora kuba byacyaha ibyo bari bamenyereye ndetse no mu bihamya ndumva n'umuzingo waho wa umuzingo waho wa mbere mu kigwa kivuga ngo ne méprisons pas les censures muri icyo kigwa nacyo ntiwatubwira ngo abantu ntabwo baba biteguye kwakira ibintu noneho bigiye gucyaha bigiye gutuma bava mu nzira mu byo bari bishimiye mu byo bishimiraga ngo satani cyahagurutse icyo atera icyo gihe atera ikintu cy'uburakari kigatuma abantu kuko bahubuka bagafata umwanzuro ujye ushobora kubakoraho kandi ushobora kubarimbuza ibyo ni byo byabaye ndetse turi dukurebye mu byo byakozwe n'umwagira igice cyabo ndubari cya 7 ubwo bateraga ubwo kwari ugusohora kwa bwa buhanuzi bw'ibyumweru 70 tubona muri Daniyeli igice cya 9 ubwoko bw'Imana bwari bujye gusohorerwaho n'ibyari byarahanuwe yuko ari bari barahawe igihe ariko kubera ko bari baramaze kunanirana ngo bafashe umugambi wo gutera amabuye Stefano kubera ko Stefano ngo yababwiye ababwira amateka arababwiraza noneho ngo ageze ahantu noneho ariko biri gukomaka ku mutima wabo ngo bazubiranwa n'uburakari batoragura amabuye bayo kumutera baramwete n'ubangira nyine icyo gihe babaye biciyeho umwanzuro babikoreyeho umwanzuro kuko babiciyeho iteka babasoje cya kintu Imana yari yaravuze nimusoma nanone mu nyandiko z'ibanze umuja w'imana ari ahantu atubwira ahantu batubwira ngo avertisoma ku kigo cyitwa avertisoma icyo kigo nacyo nabwo ariho asobanura ukuntu nawe ngo yabaga afite impungenge z'ubu byo agiye kuvuga ngo kuko yabaga azi ko bishobora kumukururira akaga ako kaga nta kandi ni uko yabaga azi yuko abo agiye kubwira bafite kurakazwa n'ibyo agiye kwabwiraga ndetse bikaba byabakora bikaba byamukururira kurebwa nabi nabo n'ibindi byose byakurikiraho ariko mu byo byose Imana yaramubwiraga ati ubivuge ubabwira mbese ingero ko twatanga nyinshi none se twakwibaye twakwibuka na Yeremiya yarabacyahaga ariko nyuma y'icyo umugambi bafataga bageze ubwo bamujugunya mu rwobo mu cyobo mu cyobo cyarimo amazi nubwo amazi yari amahirwe yagize no kubona amazi nyine yari yarakamye hari ikibyo harimo ibyondo gusa ariko bamujugunyamo nicyo cyatumaga n'ubundi n'abandi bahanuzi bicwa bose bene data mu byo gutsiragira ibintu ndagira ngo buri wese yafata umwanya wo kureba ahantu tugeze turi kuvuga ko byabaye gukurira Hodokiya turavuga iby'akazu yasi kayijemo ariko nzi ko icyo kintu bikurura intambara kuri benshi ngaho uwo uri kubivuga atari ibintu ari gusoma ako kuko ari amagambo yo kubacyaha ntabwo baba bemera kuyumva ariko ijambo ry'Imana ryiratubwira ngo
aba nkunda ndabacyaha twarabisomye bushize kiriya gice cya gatatu byakuvuga mu byacuwe igice cya gatatu umurongo wa cumi na kane niba nibuka neza uhereye no ku murongo wa cumi na kane n'umubare wa cumi wa cumi na gatanu baravuga ngo abo reka ndebe ayo magambo rya cumi n'umunani cumi n'umunani oya no cumi na gatanu n'umubare cumi na gatanu bavuga ngo abo nkunda ndabacyaha akabagira inama kuki ubu ntabwo mbese ntabwo ari urukundo koko mbese kuko noneho iyo umuntu yiyemeza akavuga ati ndabivuga ingaruka zabyo zizabukoza we mbese ntabwo ari uko bakunze abantu koko bamwe rero ndagira ngo impamvu ndi ushobora kubikubutsa ndagira ngo bene data muri kurikira ibyigwa cyangwa n'abandi n'abandi bari hirya hino bazabikurikira ibindi gihe iki kintu mukizirikane yuko icyo kintu cy'uburakari buba buzamuka ni satani uba wabuzanye kandi ngo icyo aba ashaka we aba agira ngo abagombye kugirwa iyo nama yagombye kubagirira akamaro babe bange gufata umwanzuro nyawo nk'uko bose tubibona byagiye biba mu ngero mbahaye mberetse ko ibyo bintu bitari bikwiriye ni ku murongo wa cumi n'icyenda aho uvuga ngo abo nkunda ndabacyaha nkabagira inama twibukiranyije rero muri iki kigo turi kureba ngo inzira dukurikiye ni izo navuga inzira ukurikiye wowe ku giti cyawe mbese byisuzuma wowe ifata umwanya wo kubisuzuma yenda byawe ni nabyo byiza kuko amagambo wasoma mu bantu ubwa wakwisomera waba uvuga ati ni ngewe yisomeye noneho yenda menye yenda byakora uburakari bukeye mbese ntabwo no kwefa ndagutyo mureke rero dusome amagambo ngiye kubabwira impamvu namwihutira kuri aya ngaya ni uko ngiye kubahamiriza ibyo none n'abagabo ubushize ibyerekeranye na Laodikiya ubutumwa buhabwa Laodikiya ubwo butumwa buhabwa Laodikiya twabonye ko Laodikiya nta kintu na kimwe yishimirwa ni akazuyazi twabonye ingorane ukuntu zaje kugira ngo rijye kuba akazuyazi kandi twabonye ko ibyo bintu byabaye kuva kera mbese itorero ritari ryatangira rwose gutangira no gushingurisha ikamwe imana yari yamutangiye kubona ingorane zamaze kwinjira twabonye ko umwaka w'igihumbi magana munani mirongo itanu na gatanu umuja w'imana yabonye ko umwuka w'imana uri kurwa mu itorero kandi twabonye n'ingorane icyaturungu byose biba ngo ni uko abantu intekerezo zagombye kuba zerekeye iby'ijuru zari zarekeje ku by'isi noneho ngo bangaga no gucyaha reka muri uko kubabona ntabwo bemerewe gucyaha imana yari yababwiye ati niba muri akazu yazi ntabwo ushobora gukora inama mureke mbabwira dusome amagambo amwe makeya dufatanyiriza hamwe hano yo kureba uko ngo byari bimeze itorero dogo ryahamagarwaga kuva mu kazu yazi itorero ryagombaga kuva mu kazu yazi ni ukuvuga ngo ryagombaga kwihana uko ukuri kw'imana kubivuga abavuga ko bakorera kirisito ntaho bari bataniye n'ab'isi ibyo ariko twabibonye ubushize uretse kwitwa izina gusa kandi ibyo rero ntabwo byashobora kubageza mu cyo bahamagarwa kugendamo ibyo nta kuntu bitari kubabaza ijuru ariko icyongera aricyo cyatumaga imana none ihagurutse umuja wayo ikagenda imuha ibihamya agomba kubabwira mu magambo mu bihamya muzingo wa mbere mfite igifaransa ubwo kugenda abafite icyongereza nayo mwabitamo birebera aho wenda
cyangwa se no babirira mu bindi bindi bitabo bindi na icyo kigwa amagambo nica kubwira nari kuri page 48 mu Gifaransa ni mu kigwa kitubwira uko Kristo uko abagaragara mu Bibiliya yose ni igice cya kane chapitre 4 ni igice cya kane amho nshaka kugana n'amagambo ahera kuri Yesu icyo kigwa baratubwira ngo mu gifaransa bisoma mu gifaransa we turaje no turagerageza kugenekereza mu kinyarwanda kugira ngo twumve icyo bitubwira baratubwira ngo on demande souvent pourquoi l'église est-elle si tiède akenshi barabaza ngo ni kubera iki itorero ryabaye kazuyazi La réponse est bien simple. Et je suis sûr que c'est parce que nous nous détournons de la parole de Dieu. Nous croyons que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que Si celle-ci était l'aliment de notre âme, Si nous la traitons avec respect et déférence, nous n'aurions pas besoin d'autant de témoignages. Yaba iryo jambo ry'Imana, yaba Bibiliya tufite ijambo ry'Imana, twayikurikiraga tukagenda uko bikwiriye, na tukabituka mu cyubahiro gikwiye, ntabwo twabaga dukeneye kubona amagambo aducyaha ibyo bihamya biducyaha les simples déclarations de l'écriture suffire ibyo biri bwaje tubwira byabihagije ntabwo twari dukeneye kwerera duhabwa n'ibyo bihamya ntabwo byari ngombwa iyo turamuka tugiye mu ijambo ry'Imana aho bihamya byatanzwe kugira ngo nyine biducyahe muri rwa rukundo rw'Imana kwa kundi tubwira ko abo nkunda ndabacyaha yari yashyizeho ibihamya izo mpamvu yahagurukije umuja wiha wayo ikagenda imubwira ibyo agomba kuba tubwira ari mu kere nababwiye yuko ngo mu kira kirwara kiri mu ngenzi ariko zibanza ngo avertisoma yahabwaga amagambo akakaye agomba kubwira itorero ndetse akajya kumva ko agomba kuvuga ati ibintu nimbivuga biratuma henda barushaho kurakara abagira bati ariko ibana bavuga ati babwire ntabwo ugomba koroshya ibyo nkubwira ahubwo bibabwira uko biri ni muri ubwo buryo rero umwana yabaga ashaka kugenda ibicyaha itorero amagambo batubwira amagambo batubwirwa ngo ubutumwa buhabwa ari udukiya ubushize rero nabwo iko amagambo zabasumira ni musoma mu kigumuni kumuni na mu butumwa bwatoranijwe umuzingo wa kabiri kuri page ya 45 baratubwira ngo le message au Laodice ubutumwa ku banyarwandukiya Dieu conduit son peuple qu'il s'est choisi sur la terre une église à qui il a confié le dépôt de sa loi Imana yiyobora itorero ryayo yiyobora ubwoko bwayo yitoranyirije ku isi ariryo torero ariryo yahaye kubika ibyera by'amategeko yayo il est chargé de communiquer au monde une vérité éternelle yabahaye inshingano yo kubwira isi ukuri kw'igihe cyose no kuba kuri igihe cyose ni ubutumwa bwiza buriya twahabwa igihe cya Edeni ubwo butumwa bwiza bugomba kurangiza isi none buri gihe cya nyuma turi kurangiza Imana rero iba abangaba ni bo ihaye inshingano yo kugira ngo bakore umurimo wa nyuma uheruka ibaho ubutumwa buheruka il reprend et le châtie abikunda irabacyaha kandi yawe irabacyaha irabana kandi irabacyaha kandi kabahana le message à l'Odyssée s'applique aux adventistes du septième jour qui ont reçu les grandes lumières
ekina na Patoni Conte ubutumwa bwerekeye abanyarodukiya ubutumwa bwa no message ubutumwa ku banyarodukiya bwerekeye kontivantiso muso wa karindwi bahawe umucyo mwinshi ngo ariko ntibagira bate ntibawugenderamo ce qui se sont beaucoup vantés, mais qui n'ont pas marché au pas avec leur conducteur, seront vomis de sa bouche à moins qu'ils ne se repentent. Avocabo viratako varie. Barimo mucho, kubaha mucho. Ariko bakaba batagendana n'umuyobozi wabo bazarukwa keretse n'ibihana nibwo bazashobora kuzagumya kuba bari kumwe n'Imana. Aya magambo masomo yahangaha ndagira ngo twoje twibuke muri za nzira twabonye uko aho byari aho hari ariya matsinda yari yamaze kuku yari yatsinda ryari rihagaze ku rufatiro abatari batangira ngo batari bongera gucika atari bongera kuboreka ibindi anima ubundi butsiko buziraho twibuka ko bugaba bari bahawe umucyo wose. No nahanga kandi nyuma yaho twaje kubona yuko ngo ubugiye ubwo butsiho bwari butangiye bwari bumaze kuboneka mu mwaka w'1858 hari itsinda ryari risigaye Imana iri gukorana n'igikora n'Imana rigira ryo ryicawa twabonye ko bari baduvanze zo muso wa karindwi abandi yo bari bamaze kugera kure kuko bari bari kugenda bazana ibintu bitafitanye isano bari kwizana inyigisho zabo za kimuntu ariko abo ngaho nibura ryari ryo tsinda Imana ari cyihangana cyibona yuko nubwo bwose bahawe umucyo ntibemera kugenderamo ariko bo Imana yari gihagazeho ijisho mw'itorero ryayo igirwa umucyo ariko agaturavuga tubwiwe ngo nibatihana izagira ite izabaruka. Ayo magambo mutwaye mwayasoma Ngaya soma muri kira gihe mu butumwa nyine bubwirwa rugukya ntabwo bihabwa bubwirwa rugukya ari byo bivuga ngo kuvangura baruka mu bihamya mu kigo cyaho cya mu kimuhamya muzingo wa mbere aho batubwira byo kwitegura akaga gaheruka preparation pour la crise finale nicyo kigwa cy'amere cyo kigwa cy'amere cyo kigwa cy'amere ahahera naho kwisubiya ya ibanzirize ya nyuma tubwirwa ya magambo nayo aso kiso indifférent le Christ dit parce que tu es tiède que tu n'es ni froid ni bouillant. Je te vomirai de ma bouche. Il y a échoué Apocalypse 3:16. Amagambo ke nyimbere ko nkomeza ndire kamanzi sobanura yangaye. Aso ki so indife, aho atagifite cyo bitayeho, babanenga nenze. Kristo arababwira ati, kuko urakazu yazi ukabuda konje kandi ukabutabira je te vomirai de ma bouche ndaza kukuruka ayari mu bya ariyo kubya mu byahishuwe kandi icyo cyaga tu murongo wa 16 murumva ko iyi mvugo iri gukoreshwa hangaha ntabwo yaba yahuranyije ku buryo muhezi ahita yumva neza ariko none hangana badubaje kuduhusa n'ubwo baratubwiye ngo
Cette dernière image signifie que le Christ ne peut plus offrir vos prières à Dieu, ni vos manifestations d'amour envers lui. Il n'acceptera plus votre enseignement de sa parole, ni votre travail spirituel. Il ne peut présenter vos exercices religieux et en demandant qu'une grâce vous soit accordée. Iyo mvugo ishusho iri gukoreshwa ahangaha Kristo ibishatse kuvuga ko ngo Kristo adasho atare no pe plus offrir vos prières à Dieu. Kristo wa mutambyi ntabwo yaba ya tuvuganira ku imbere mu masengesho yacu imbere y'Imana. Ni vos manifestations d'amour envers lui. Ni byo kubaga ubuntu buryo bwose twagaragaza uko tumukunze ntabwo Imana ibyakira. Ntabwo Kristo abyakira. Il n'acceptera plus votre enseignement. Ntabwo yemera n'izo nyigisho z'ubwa muri gutanga. Ni votre n'umurimo n'imirimo yose mwamukora mu buryo bw'umwuka. Il ne peut présenter vos exercices religieux. Ibyo mwamukora mu buryo bw'imirimo yose mukora yo mu buryo bw'iyobokamana ntabwo Kristo ashaka kubyakira. Mwibuke ko kugira ngo abantu batarukwa nuko bashobora kwemera kwihana. Mwibuke yuko nanone babwira bati bahabwa inama Raudu kigiri habwe inama. Iryo torero rihamagarirwa kwihana umuja w'Imana yongeye kwibutsa kubabwira uko turi bibi mu ngano gasomye ushize uko icyo twabadwibwira ngo twaba turi gukora ibyo ntabwo bishobora kudukiza na gatoya ngo Imana ibishaka yuko twiyegurira mu buryo bwose. Nibuke ikintu none n'amagambo none tubona numva araboneka muri Yohana n'ubarigishije cya 12 umurongo wa 26 aho batubwira ngo aho Kristo ari niho n'umugaragu we agomba kubana. Ariko none hanga baratubwiye ngo ntabwo ushobora gukorana namwe niba mutihana. Ni arona haka wakatugira none ko bona udukye ha buco mwisha ko nabwo ikugenderamo tuyahuze naye amagambo none tubona muri Luka igice cya 12 umurongo wa 47 watubwira aho watubwira ko none ngo umugaragu waruze ibyo shebuja ashaka ntabikore ubagomba kubitwa iki agomba gukubitwa inkoni nyinshi. Ibyo byagumye twagumye kubizirikana kandi tukumva ingorane ziyeze izo ngorane zitangiye muri icyo gihe cy'ubutumwa duhamagarirwa bwo mu gihe cya nyuma. Muri ubwo butumwa bwo mu gihe cya nyuma kandi mwibuke ko ari uwo gutanga umuburo w'iki wo kugira ngo bereke abantu yuko hari inyamaswa tugomba guhangana nayo kandi ko abazatsinda iyo ntambara ari bagomba nanone kuzaragaranwa Kristo. Kugira ngo urwo rugero tugereho twibuke amagambo twabonye yuko abo ngabo bari mu gihe cya nyuma bagomba kwezwa bagatunganywa bakambika umwenda wera urwo gukiranuka kwa Kristo nyuma bakaba kuko biteguye guhangana n'inyamaswa. Aribyo bitubwira ko none ko muri iyo gihe cya nyuma abo bakaba bafite imbaraga zo kugira ngo bakore inshingano yanyu miheruka. Iyo urebana n'ubutumwa bwa marayika wa gatatu ubwo guha ingufu z'ubutumwa bwa marayika wa gatatu ari byo duhura n'ikintu nanone na rwa rusaku ijwi rirenga rya marayika wa gatatu rigomba gutanga. Imana ifite ubwoko bwayo bwitandukanije n'isi
mudafite icyo buhuriyeho n'iby'isi. Icyo niyo nshinga, icyo twahamagarwaga. Igihe cyose haba hari ushaka kwigana abisi ndetse akabikora, batwabwiye magambo batubwira ko ngo Imana ihita imushyira iruhande, niba ikimwemera nk'umwana wayo, icyo gihe abo w'isi kandi akaba mu mwijima. Izo mpamvu aho twongera kwibuka yuko ngo hari ikintu muri byo hagira ngo tugihamagarirwa, hariho icyo kintu cyo kugira ngo itere umugongo iby'isi, igihe ubwo ishaka ubutunzi bw'ijuru, ubwo butunzi bw'isi ko buri kugenda bukurura amaso y'abagombye guhagarara mu byera by'Imana, ko ahubwo bo biba bibwira ngo baratunze, ahubwo ari abakene, ari abatindi bo kubabarirwa, ndetse bagabo bakaba bibwira ko ngo bareba kandi ngo ari impumyi. Niba ari impumyi, Matayo igice cya 15:14 batubwira ngo ntabwo impumyi yararadiye iyindi ngo zose zagerageza zikava mu mworera, kuko ntayibwe ntibiri kubona. Aricyo gituma noneho mu nama nanone Lawodikiya ibyo ni ukuvuga ngo Lawodikiya ntabwo ishobora kuba yasoza iyo nshingano igihe yaba ikiri mu mwijima. Reka turemaga mu magambo makeya, mu mwaka w'1587 ubwo ariwe twa turi gushyiraho na 1558, umwaka w'1558 wibuke ko ariho twatangiye kubona rya matsinda yatangiye gutangira kwigaragaza, yabaga muri za nyigisho z'abagabo bagenda batangira kumva ko ibyo byose Satani yabaga ari kugenda abashyiramo, aribwo byari biri gututumba, nibwo byari bitangiye no kugaragara, batangiye kwereza imbuto zari zibarimo, batangiye gufata icyabo cy'ibyerekezo bimwe, bamwe bafata icyerekezo kimwe n'abandi bafata ibindi, ariko umujaya w'Imana yavugaga ati iriho ko tugomba gutandukana n'abo bantu. Nubwo bwose ako kazazi katangiye kuza, ndetse n'abantu tumana ibyo n'ako kazazi karushaho ko kenshi n'abo ngabo barimo, ahubwo byari bibe byiza yuko bajya ku ruhande nibura iryo tsinda ritoya risigaye aho bajya kwabadibatiza umunsi wa 7 ari bo noneho bakunda ngo ngiryo rya toro, none Imana izakomeza kugenda iha umucyo iri gucyaha ikaba ubwo butumwa ariko nayo ikaba iri kubihanyuza bwa ati niba mutihanye ndabaruka. Yeretswe mu mwaka w'1587 yeretswe uko itorero rimeze muri ako kazu yazi ririmo. Marayika agira ati gira umwete wihane. Hari byinshi rero iryo torero ryagombaga kwihana, ariko byose twabikubera mu ngingo eshatu gusa zonyine, twashobora kubikora mu ngingo eshatu. Ni uko nk'uko bari nk'ab'isi bafite ikintu cyo kwikunda kandi bafite n'ibindi bintu bararikiye. Kwikunda, kuba nk'ab'isi, iyo ni ingingo imwe. Ikindi cya kabiri cyari cyo kwikunda, ikindi cya gatatu cyari cyo kugira irari, kurarikira ibi bitafite umumaro bikorera ikiryo byiza. Ariko ibyo byose ntibyagaragaraga nk'ingorane, kuko umwuka wera wemeza abantu ibyaha, twabonye yuko wagize ute wavuye bwaragivuye mu itorero mwaka w'1855. Uwo mwuka w'Imana washobora kuba wabemeza ingorane barimo wari uri kuva mu itorero. Aho ngaho niho batwereka cya kibazo dufite, kigatubwira none ngo abo bantu ni impumyi bakeneye kugura umuti wo gusiga ku maso kugira ngo bashobore kubona. Umwuka wera bakeneye wo kugira ngo babone ntabwo bawufite. Uwo mwuka wera wagombye kwemeza abantu inkwi igihe barimo kugira ngo bashobore kwihana. Ibyo rero bikaba ari byo ngira bate, ibyo bikaba biba byarateye nyine ubuhumyi mu itorero. Umuja w'Imana agira ati tugomba guhumuka kugira ngo dushobore kwemera amakosa yacu no kwibonaho ibyaha, bityo tukabyihana.
ibyo ni ya ndetone nyine ya nama iri guhabwa Rodokia umwe mu miti bahabwa harimo uwo kugura umuto gusiga ku maso nko ari mwanya n'ibazo kubivuga hariho na cyakinono cyo kugura izahabu kugira ngo shako abatunzi ba ubutunzi bwabo wibwira ngo barakize aho ubwo ntabwo ari bwo butunzi imana ibinyabwikinya ubwo ntabwo ari bwo butunzi nyabwo ubutunzi nyabwo buri mu byo mwijuru kandi byo mwijuru arabitaye gukora ibintu data ikibazo ko cyangwa gikomeye kandi gikomereye benshi kubwo kuba akazu yazi no kwibera mu byaha imana avuga ati amagambo yabwiraga Yeremiya yaravugaga Yeremiya atakugara no muburu nk'umeze nk'iyuvuga ngo ngarukira nanjye ndakugarukira ngukize ibicumuro byawe mu magambo ari muri Yeremiya igice cya gatatu murongo wa 22 noneho kuri Yeremiya ku gice cy'umurongo wa 15 icyo gice nyine Yeremiya gatatu 15 ko bakatubwira ngo Imana iyo igasezeranya abemera kwigarukira ko ibaha abungeri ishima bahuye n'ubushake bwayo kandi bazabaragiza ubwenge no kumenya aya magambo ndetse numva twayahuza n'andi nanone ari muri Yesaya igice cyaho cya ndibuka neza niyo bari Yesaya igice cyaho cya 28 niba ndibuka neza reka ndebe na bahe amurongo nyawo aho mwa yashakira mukaza gukomeza kwisomera ibikurikiyeho igice cya 28 nibyo ni igice cya 28 aho Imana yari gucyaha abari bashinzwe inshingano yo kwigisha cyangwa yo gutambira ubwoko bw'Imana bashahawe inshingano y'uburere y'abare abo ngabo Imana yahaye ari kubacyaha iri kubabwira yuko ngo bari barabaye abasinzi basinzi uko babaga barizaniye izo nyigisho zindi batagihagaze mu kuri kw'ijambo ry'Imana aha rero ni urumva ko nahangana ari kubabwira ati kubwo none kuba muri kwibera mu bindi bigo Imana kuregera igice cya gatatu kuri Yeremiya irahagurukije uriya mugaragu wa Yeremiya iramubwira ati muri kiriya gice cya gatatu nimungarukire ndabaha abungeri bashobora kubaragiza ubwenge no kumenya bashobora kubagarura buke bashobora kubagarura mu nzira y'ukuri mukagumya kugenda mu mucyo noneho mu kigwa cyane ndabwira ko mu kigwa cya 7 mu bihamya mu muzingo waho wa mbere ni kuri paje ya 43 hari amagambo nayo abwira avuga akomeye numva tunababwira aho ariho abwira ngo e diser e repentoir gira ishyaka ryo kwihana umuja w'imana atubwira ngo chers frères et sœurs le seigneur m'a montré dans une vision l'église dans son état de tiédeur actuel nshuti bavandimwe arabwira kubabwira ati imana yanyeretse mu mwiyerekwa inyereka itukunda itorero rimeze muri himwe muri ako kazi yazi riri mu ngo tandis que c'est le signe m'apparaissait alors ubwo ibyo ngibyo nabibonaga nabyerekwaga marayika aramubwira yarambwiye ati Jésus s'adresse à toi et te recommande d'avoir discernement et de te repentir. Ces paroles doivent être prises
en sérieuse considération, car la spiritualité et la vie du peuple de Dieu se sont évanouies devant la conformité au monde, l'égoïsme et la convoitise. Depuis quelques années, l'Église de Dieu a encouru un grand danger, l'amour du monde. Celui-ci a donné naissance au péché d'égoïsme et de convoitise. Et ayo magambo ari kutubwira ko ngo ubwo marayika yamwerekaga yamubwiye ko ngo Yesu ari kumubwira ngo kandi ari kubwira itorero ko rigomba kwihana rikagira ishyaka ryo ku akagira ishyaka ryo kwihana ko ayo magambo agomba kwitabwaho kuko ubuzima bwa ubuzima mu buryo bw'umwuka ari bo bushingiye ubwoko bw'Imana buragaragara ko bwacitse intege bwihuza n'isi nk'uko kwihuza n'isi bibazanira ikintu cyo kwikunda n'icyo kugira cyo kwitende cyo kugira irari mu myaka mike ishize itorero ryagumye kugenda rijya mu kaga bikuruwe no kugira gukunda iby'isi ibyo ni byo byabiza ni byo byaha byo kwikunda no kugira irari wibuke ko nababwiye tugitangira nirajya kubasomera ingingo nababwiraga yuko bimwe mu byari bikomereye itorero muri wa mwaka w'ibihumbi magana inani mirongo itanu na karindwi nuko bari bari kuba nk'ab'isi bafite ikintu cyo kwikunda kandi bafite ikintu cy'irari murumva ko ibyo biri muri bibiri nibyo turi guhamya ahangaha mu gitabo cy'ibihamya umuzingo waho wa mbere mu kigo cyaho cya karindwi aho amagambo nyine babwira aho dukeneye kugomba kwihana kwigomba kwihana mu mwaka w'igihumbi magana munani mirongo itanu n'umunani mwibuke ko yuko ariho bwa butsiko bwatangiye kugaragara noneho mu mwaka w'igihumbi magana munani mirongo itanu n'icyenda umuja w'imana yerekwa ubutumwa ku banyarodikiya bwerekeye ku bwoko bw'imana muri icyo gihe ni cya gihamya twasomye mu butumwa bwatoranijwe tubwira ko ubutumwa bwa banyarodikiya bwerekeye ku badiventisiti z'umunsi wa karindwi uwo muja w'imana ni we yabyeretswe yabiboze yabisobanukiwe muri uwo mwaka w'igihumbi magana munani mirongo itanu n'icyenda ariko ko ntabwo bwahinduye imitima y'abantu yeretswe ko ubutumwa bw'abanyarawudukiya bwerekeye ubwoko bw'imana muri icyo gihe ariko ko ntabwo bwahinduye imitima y'abantu kuko bari bafite ukwinangira imana yari yaratanze igihe cyo kwihana imitima yagombaga kwerekezwaho yagombaga kwezwaho ibyaha byari byaratumye Kristo yigizwayo ubutumwa ku banyarodokiya bwagombaga kurangiza umurimo wabwo wo gukangura ubwoko bw'Imana kubwereka ibicumuro byabwo no kubatera umwete wo kwihana kugira ngo Kristo agaruke hagati yabwo ndetse bwitegure kuba bwashobora kurangiza umurimo wo kuvuza impanda ku ijwi rirenga rya marayika wa gatatu bagomba kwihana kugira ngo bashobore gukomeza muri ya nshingano bahamagarirwa yo kuzaravuga yo kuzatanga umuburo wa nyuma uheruka muri ijwi rirenga rya marayika wa gatatu Imana yanyujije ubwoko bwayo mu bigeragezo
Yesu yakomeje kwihanganira, yakomeje kubihanganira ntiyabaruka. Marayika yarongeraga akabapima. Iyo rero icyo gihe cyo kwihana kiba gito, ntibari kubona umwanya uhagije wo guhindura imico n'imyifatire yabo. Iki kintu impamvu rero kino kintu tunacyo tugiye kusorezaho nuko igihe cyose nyine ha Imana ubwo ibirwa cyaha ibiri kuba igushaka kugenda yohereza amagambo akakaye cyangwa akomeye kugira ngo yereke abantu aho bageze baratubwira ngo ntabwo bahitaga bemera guhindukira ahubwo bagumya kurushaho kuba muri icyo gihe gito mu ntege nkeya zabo twabihuza neza na biriya byabaye nanone ku bwoko bw'Imana bwari bwarahe by'umwaro 70 hari igihe babaga nabo bahawe ko icyo gihe icyo gihe nikigera batari baranze kwihana cya kintu cyo kubwira ngo Imana izabaruka icyo cyo kizaba kandi bwo ikigaragara nuko uwo mucyo bahabwa kugira ngo bihane tuzabire gutaha tuzasanga ko nubwo bagirwa iyo nama bwose ntabwo bayemeye kuko nusoma mu nzandiko z'ibanze kuri paje ya 270 mu Gifaransa niho nicyo nkunze gukoresha cyane niyo nzi ni kuri paje ya 270 baravuga ngo nta iyo nama bavuga ko guhabye bahabwa ntabwo bazayaga gusa ngo ahubwo bazagurukira no kwirwanya ariko ikigaragara ni uko n'ubundi ko byageze kuva igihe kera kose nubwo bahaguruka bakayinyi imbaraga zose bakoresha zose Imana ntabwo igitsindwa ahubwo ibyo byose niyo bimeze bityo ibiri gukora ishungura hari bamwe baba nyine bagomba kugaragara nk'izo mbuto nzima abo ngabo bameze nka aberi baciye bugufi bakagenda mu kubaha Imana mu kwemera ibyo Imana ibabwira abo ngabo bazagenda bazaba nyine bazakomeza kugenda mu mucyo ariko nibura icyo gihe bwo icyo shungurwa rizaba ryabaye ku nuntu abo ngabo bafata inzira y'abarorongotane ariko abandi bakomeze mu kuri ndagira ngo urwo rugero kugira ngo rwumve neza ni uko kiriya gihe bariya bari barahawe ngo bategure isi kwakira umucunguzi wabo nabo kandi bitegure kumwakira twabonye yuko muri cya gice cya Mata 21 nabo ubwabo bageze ubwo biciraho iteka babona koko nubwo bagiye kure baravuga babona ko nta kindi bakwiriye ko bagombaga gukurwaho ariko noneho ngo urumva ko byose Imana iba yatanze igihe cyo kugira ngo byose bikorwe ababyemeye bakabigendamo bo bagira bate bo bakagenda mu nzira icyo kigaragaye ni uko icyo gihe bahawe bagomba kucyitaho abakeye bazashobora kugenda mu kuri bo bakagera mu bakabisobanukirwa niyo mpamvu tubona yuko nubwo mu gihe kwivuka rya Kristo batubwira ko hari Simeyoni nayo na Ana na abo ngabo muri uko igice cya kabiri 26:36 niyo batubwira ko abo ngabo ngo bashoboye gusobanukirwa n'uko uwo muri umucunguzi wabo koko hari bake rero babo nyine koko bahora n'ubundi bo batagendera muri icyo gihiriri cyo kuvuga ngo abayobozi bavuze cyangwa bakoze ibigi ahubwo babandi bahora babinira bafite bavuga ati turi kubabazwa n'ibibi bibi turiho bakumva buri cyose bafite ishyaka ryo gukunda ibyiza abo ngabo n'ubundi abo nibo bazagumya kwitwa itorero ry'Imana kandi bazagumya guhagarara mu kuri ni nabo muri kiriya gihe bimeze kuriya abo ngabo ntabwo umucyo bazawubona pe ni ndakora ibyagi bizagenda n'ubundi kuri Laodikiya bamwe bazemera inama y'umugabo wo guhamya abandi bazayanga tuzabigarukaho ubutagaruka ku gihe kintu cya Laodikiya kugira ngo tugaruke ku mizira n'iriya nama kugira ngo turusheho kubisoma kuyibona ndagira mwongere murebe ya shusho dufite mwongere muyirebe abayenda bakabankurikira kuri Zoom reka nongere nibibutse ko ari no turangirizaho
kugira ngo turebe ukuntu iyo shusho izaba imeze. Ariko ndagira ngo mbibutse icyo mbaza kujya mbibutse nuko mbibutse yuko inshingano iryo torero rihabwa rihamagarirwa, inshingano rifite rihabwa rihamagarirwa ni uko rigomba kuba rigomba kuzakora uyu murimo uheruka wa nyuma wo kuzaha imbaraga. Kandi tuvuga ngo iri torero ni raho rya Laodikiya ntabwo riri mu mucyo, murumva ko ryatangiye ritangiye riri mu bibazo, ariko hazabonekamo abantu bazaba bameze nka Simiyoni, hazaboneka abantu bazaba bameze nka Ana, hazabonekamo abo bazemera inama y'umugabo wo guhamya, bakaba aribo bazagira bate bakaza, bakaba aribo bazagera mu mucyo. Hazabonekamo abantu bazemera umucyo wa Kristo nk'uko intumwa hari abemeye umuhamagaro wa Yohana, abemeye umuhamagaro wa Yohana umuhamagaro wo kwihana. Nibo nanone bakomeje bagira bate bagenda mu mucyo babitsinda ryemera umuhamagaro wa Yesu, maze bakoko bo baba intumwa za Yesu abari bakorana nawe. Ni nako rero muri ibi bizagenda, ibyo tuzabishaho kugera tubibona, kuko niba twebonye baravuga ngo ni akazuyazi, ariko baragirwa inama kugira bate kwihana, kandi ngo nibatihanye Imana irabaruka. Ariko umwanya wo kwihana none Imana irawubahaye kugira umwanya wo kwisubiraho. Nk'uko nanone kuri toro kuri bariya bari barahaye ibyumweru mirongo ubwoko bw'Imana bwari bwahaye imyaka mirongo irindwi magana ane mirongo cyenda bira by'umweru mirongo irindwi bari barahaye imyaka magana ane mirongo cyenda yarangiye na cyagihe bateraga mu mabuye Stefano. Mwibuke ko mu byo twatangiye mu mabuye bwiye ukuntu ngo batera mu mabuye Stefano, Stefano yarongera abibutsa rwo bwati dore nyaboneka dore uko byari bimeze dore uko twari twarateguwe dore ukuntu byaba kugenda, maze abwoza atangiye kuvuga ati mwabantu mutagonda ijosi ngo uburakari burabazibiranya, kuko bari baramaze kuba imbata za ya Satani, baramaze kugera kure badashaka kugaruka. Ni nako rero nikigira cyo turimo bimeze. Hari abazaba bameze nk'abo ngabo bari bakureho iteka muri ya mwaka 34. N'aha ngaha hari abo tuzabonamo muri igihe cya Laodikiya, abo ngabo n'ubundi bizabigira izo mbarare gutyo. Icyo twibukiranye ni uko aho ngaruka yenda kuri iyo shusho ya nyuma yacu tugomba kureberaho, ni uko tubona neza yuko ishusho ya kugira ngo uza kongera kuyirebaho yose. Ndagira ngo nihutereho ndangiriza nongera ibyo twarabibonye twabonye ukuntu muri yanyine uyu mucyo wagiye uzaho urangwa. Ni ukuvuga ngo iki gihe cya Laodikiya iyi Laodikiya y'akazuyazi hari igihe igomba kunyuramo abazemera inama y'umugabo wo guhamya umugwangamba. Tubona ko ngo habonetse amatsinda menshi, ariko bazemera inama y'umugabo wo guhamya abo ngabo nibo bazagira bate nibo bazaza kugera muri iki gihe cyo kuzajya mu ijwi rirenga rya mbyejo 18 bakaba aribo baza kurangiza umurimo. Ni ukuvuga ngo urebye ngo aho turi kureba urabona ko ubu twavuga ko ari nk'ibice bibiri tubonye bizagaragara yuko hari bamwe bazagira bate abazemera inama y'umugabo wo guhamya bakaza bakaba ari bowe baza kumwira ijwi rirenga ry'ibyahishuwe 18. Ariko abo ngabo bose ni uko noneho iyi nama y'umugabo wo guhamya tubona ibyahishuwe 3:18 kuri bamwe Satani azagumya kugenda abanyuza mu bundi zindi nzira zindi bagende barushaho kurorongotana aho kugira ngo baze mu kuri. Ngizi ingorane zavuka
nizo mpamvu yanga dusaba kugira ngo twisuzume natwe ubwacu turebe mbese twemeye inama y'umugabo wo guhamya mbese bitubwa mu bizaba hari abazaye hari abatazayemera ndetse bazahubwa no kwirwanya twebwe twagumye kubaza tukibaza niba wo twaremye inama y'umugabo wo guhamya aya matsinda tubona hirya hino hose hose hirya twabonye kwibaza niba twaremye inama y'umugabo wo guhamya niba twaremye inama y'umugabo wo guhamya icyo twagumye kuba turi kureba kure twagumye kuba turi kureba kuri ibyaje 18 uri mu cyo bugorozi buhe bwanyu buheruka abo ngabo batugomba kurangiza umurimo tuzabigarukaho ubutaha mureke turangiriza ahangaha mwibuke ko haruguru ntibintangizo niya gice twabonye kirusanwa twatubwira ko turangije cyaba ari igice kinini cya abo ngabo bari kugenda bari kugera mu mucyo runo ni ukuvuga ngo hari umucyo twabonye banyuzemo abo no kugira ngo ajye kuba abo dukiye mureke rero turangiriza ahangaha ubutaha tuzagumya kongera kugaruka mu nzira tureba neza aho ukuntu ibikerekeranye na Rwodukia izina iyi nama bahabwa tuzarushaho kongera kureba tuvuge ngo impamvu koko turushaho kongera gutsindagira impamvu koko Rwodukia ikeneye kwihana kuko hari ingingo tuzarushaho kugira kureba tureba no tugenda twisuzuma turebe n'ibyo bitatureba nuko rero Imana ubundi kubakomeza aho muri hirya hino ubwo tuzakomeza ubutaha mureke rero tubanze dushimire Imana ku bwo ibyiza byacu data we nyir'ugukiranuka kose turagushima ku bwo uyu mucyo tugezeho turagushimira ibyigwa byiza urushaho kutwereka igihe turimo cy'akazi yazi ingorane bidukururira ndakwinginga data kugira ngo udukomeze uduhe umuti wo gusiga ku maso kugira ngo turebe kwireba uko turi data ndagusaba kugira ngo duhe tugure umwenda wo kwambara ugukiranuka kwawe turagusaba kugira ngo twezwe nawe utunganywe abene data bari mu mpande zitandukanye hirya hino ndagusaba kugira ngo data nabo babiri bakomeze urese umuntu ibigukwiriye kandi urushaho kudutera igishashyaka ryo kugarukira ukuri wadushinze itorero ryawe ariko tugendera amaboko kandi ukuri kutweze ugusaba ugushimira kandi muzi ibyo bacu Yesu data amen ubwo rero ndaho utaha tuzongera dukomereze aho twari tugereje ubwo tuzaba dukumbuye ikigwa cya munani nk'uko rero nabibasezeranije ntibyaba byiza ko none iki kigwa tuza kugerageza tukagica mu duce dutoya kugira ngo ba bandi bafite ikibazo cyo kubona ibyigwa kuri interineti bazashobora kugira ngo babone utu duce dutoya bazagenda bateranya noneho bashobora kubona ikigwa cyose ubwo ni ukuvuga ngo ni ikigwa cya karindwi ndagira ngo ikigwa cya karindwi n'agace cya karindwi mu buce bw'icyo kigwa cya karindwi muzagera mubonamo muzagerageze kugera muteranya kugira ngo mushobore kubona ikigwa cyose Imana ikomeze kubakomeza kandi bafashe muri byose dusabirane twese aho turi tuzahora igihe kigeze